Subscribe. Subscribe. Nongeye kubasuhuza nka YouTube channel Jayma. So guys, mbibutse ku mutarakora subscribe ayikore kugira ngo update zose nshyashya ajye azibonera ku gihe kandi mu wa mbere. So guys, ubwo ngarutse ku kintu bita internet y'ubuntu. So nkuko mumenyereye, twabitse ku buryo bwa Droid VPN, internet y'ubuntu ihoraho kandi itazigera ivaho cyangwa se irekera gukora, keretse connection zisi nizivaho. So guys, noneho ubwo ni ukuvuga ngo tubereka uburyo bw'ama business online wakora amafaranga ukabutanga. Bereka n'izindi internet z'ubuntu harimo izibanje, izaganje izindi nka Ecitano Plus. So guys, aha ngarutse ku kintu bita internet y'ubuntu kandi nshyashya. So bayita Soxy IP. Kanze nyibereke. Mbere na mbere uzajya muri Play Store, wandikemo VPN bita Sox IP 5 cyangwa se Tune. Niyo ngiyo logo yayo nuko isa. So guys, noneho ubwo ikintu uzakora uzahita ukanda install, uzahita ukanda install mu rwego rwo kuyestara, utegereze ibe install, nirangiza ibe open. Ahangaha hari open hase nk'icyatsi. So ubwo ikiba open uzayinjiramo. Ubwo ikintu uzakora uratwandikira WhatsApp tuze kuguhereza link cyangwa se file, tuze kuguhereza file uri buze gukoresha kuri iyi internet y'ubuntu. So ukimara gushiramo ubwo file uzakanda start. So uzakanda start, iyo file izahita ikora neza cyane, niyo iri gukora muri no minsi guys. Ubwo nkubwiye nuko nakubwira ko iyi file iza nabakoreye file izarangira mu tariki 10 z'ukwa 9 2022. So ubwo niyo kugerageza muzaba mukoresha ino file. So guys, ni ukuvuga ngo uratwandikira kuri WhatsApp, internet iri gukora kuri MTN, mbese iri gukora kuri network zose, iri gukora kuri MTN igakora no kuri Tigo, Airtel. So guys, ubwo iramutse yanze kuri MTN wayikoresha kuri Tigo, iramutse yanze kuri Tigo, Airtel irakora neza cyane kuri MTN. So guys, ubwo muraza kutwandikira kuri WhatsApp mutubwira kubahereza iyo file tuze kuyibahereza. So kandi ikindi guys, ni ukuvuga ngo nitumara kubahereza iyo file muraza gutanga comment muri munsi ya video mutubwira ko byakoze byanze, ubwo tubashe kumenya impamvu byanze. So guys, ubwo turi kumwe, ciao, mwari kumwe na YouTube channel Jayma. Na niyo video ninje kuberekaho cyangwa se free internet nshyashya narinje kuberekaho, nubwo itazwi, tagira ngo iyo muri buze tubahereze file iri gukora kuri network zose. Twari kumwe, murakoze, ciao. Subscribe. Subscribe.